Hi, welcome to Open All Air Open. Amakuru, ubumenyi n'uburezi byose hamwe. Welcome to Air Open. Mwiriwe neza, dutangiriye aha. Hari umugabo wazaga muri butike asuhuza nyiri butike. Mu gihe nyiri butike barangaye, abaciye umuceri hasi. Yari yazanye n'undi muntu, noneho ategaho umufuka, umuceri ujyamo. Noneho nyiri butike aramubwira ati: "Ese ushaka iki?" Undi mugabo aramubwira ati: "Nshaka shokora zituruka muri China." Ati: "Reka nkuzanire, hari amoko menshi." Umugabo arahaguruka, niko n'umuceri uri kumanuka ujya mu mufuka. Bamuzanira ibikombe byose, arareba, dore umuceri ugiye kuzura. Ati: "Iyi ngiyi rero y'umukara niyo iryoha kurusha izindi zose." Wa mugabo aba arayifashe, abonye ko umuceri urangiye cyangwa se ushize mu mufuka, ahita amubwira ati: "Sohoka, sohoka, sohoka batakubona." Nawe yasohoka yihuta cyane, arirukanka. Noneho umugabo bari gucalculatinga, yikora ku mufuka umwe, akora inyuma, akora hose, abura ikofi. Yari imipangu bapanze yo kuza kwiba. Aravuga ati: "Rero ubimbikiye bino bintu, kajye kuzana amafaranga, ndabona nibagiye ikofi." Undi mugabo ati: "Se ntimukagiye muza gukinisha umuntu, genda uzane ikofi uze uhahe, ndabikubikira." Wa mugabo nuko yasohotse yikebagura nk'umuntu wibye. Arangije ahura na wa wundi ufite umuceri, aravuga ati: "Uwo muceri ujyane neza, urabona ko ni mwinshi cyane." Ati: "Turabona icyo turarira, nitunawugurisha turabona amafaranga." Nyiri umufuka akiri aho ngaho, abona umufuka uraguye, ajya kureba umufuka. Mana we, dododododo, bawujyanye, umuceri washizemo. Nyiri butike yarabimenye, arasohoka, ararangaguza hirya no hino, arababura. Dore ni uko nguko yasigaye yihebye. Tugaruke kuri ba bandi b'iby'umuceri, baraza bagiye gutega imodoka. Bafite na ka gafuka k'umuceri, batega imodoka. Haje imodoka, bari bagiye no gusaba lift kuko n'amafaranga bari bafite. Beretse nyiri imodoka umuceri, abaha intuzi icumbi. N'imodoka itatekereza ati: "Uyu muceri nanjye nkugurishije nabonamo amafaranga, reka mbatware, noneho nze kubajijisha mpite nkujyana, nta ribi." Bari noneho umuceri bawushyiramo hari inyuma, barinjira, baricara, n'undi aricara, imodoka iratangira kugenda. Baragenda, baragenda, bari mu rugendo. Dore ngabo, ati: "Dore tugeze aho mwambwiye, dore ngaho ari imbere." Uko bagenda, ubyibuke ko bafite agafuka k'umuceri inyuma. Dore ngo aho aparitse ni aho ngaho bari bamubwiye ko bari bugere. Bava mu modoka bose. Noneho nyiri imodoka, ko yari yayipanze bagiye gufata agafuka k'umuceri, nyiri imodoka barirutse cyane. Aba basigara bahebeba, bari bibye, none nabo barabibye, babuze icyo kurya, ibyo bari bapanze. Urabona ko iyo uvunikiye ikintu, akenshi iyo utagicunze baragitwara. Asigara yivuvuta ati: "Isura yagiye he?" Ageze aha ngaha, imodoka itangira gukwama, imodoka imupfiriyeho, kuko urumva ko moteri ngo yaze guhaguruka. Ararangaguza ati: "Reka njye guhamagara umutekanisiye aza nkanikira imodoka, njyane uyu muceri mu rugo." Dore ko agafuka k'umuceri agasizemo. Bidatunguranye, twabonye undi mugabo aturuka inyuma yambaye ikanzu y'umukara, araza ageze ku gafuka k'umuceri ati: "Se ninde wagasizemo hano? Umuntu wasize agafuka k'umuceri hano akagenda ubu aratekereza koko, reka nkajyane." Nawe araterura, arajyana, wari umenetse. Ararangaguza hirya no hino, ahita agenda yihuta cyane, aragenda, ahita agenda yihuta, ahita aza. Uyu nguyu yaraje ku igaraje gukoresha imodoka ye. Dore umutekinisiye baragaruka aje gukoresha imodoka. Noneho umutekinisiye aravuga ati: "Fungura imbere turebe ikintu cyapfuyemo." Azamura mukusha, barareba, ati: "Imodoka yawe dore yari yabuze ikintu cyitwa inferisisi." Ubwo barayikoze imodoka, noneho yakije icamo, bicamo, imodoka itangira gukora neza, ariko haburaga akantu gato. Ariko yakoze, tekinisiye amuhereza amafaranga, arangije arafunga, ahita agenda atwara imodoka. Ubwo aracyazi, aracya nyine. Ubwo uyu mushoferi azi ko agafuka k'umuceri karimo inyuma, kandi twebwe turabizi, twabonye umugore wambaye iby'umukara, Asumani, yakibye arakajyana. Umugabo ageze hano inyuma arakabura, se agafuka kanjye kagiye k'umuceri, kandi nawe yakibye sake. Arareba, araheba. Tugaruke kuri wa muntu nawe wakibye, wa mugabo Asumani, araza atereka hariya hasi, arafungura. Mu gihe kiri gufungura, tubona undi mugabo witwa. Akumari. Urabona dore nguyu nawe ahita agafata, aragaterura, arakajyana. Wa mugabo nawe arafunguye rwose, ariye agafuka k'umuceri arakabura, ararangaguza ahantu hose, dodo arakabuze. Urabona ko ibyo twavunikiye iyo tutabicunze barabijyana. Arareba ati: "Ese umuceri wanjye ugiye?" Noneho hano hasigaye hari n'amadayimoni se. Ariyicarira, arategereza yihebye. Nuko byagenze inkuru yacu. Murakoze, ni ya open.